Nuko nanone bagenzi ubyifuza. सोचा था वैसा नहीं हुआ। Mwana gwanje rero, reka nkubwire mwana gwanje. पीट कर मार डाला। वो बच्ची मेरी नातिन है और उसके लिए मास्ती ही उस उसमें जो लड़की है, वो मास्ती की। Ikintu nsa nkanone bagenzi nsigaranye ni rwa rwibutso rwonyine. मास्ती उससे बहुत Muzehe. करता था क्या? Muzehe Sesumbirigi, nuko mbwa bambwiye ko agomba kugeza kubona bagenzi ibyangombwa bye, akaba yakwerekera akava muri iki giturage, kerekera akagenda. का प्यार कर बैठे। Icya mbere mu by'ukuri iki Ndahe. Kinaba ndetse cyiza kinaruta n'ibindi byose ni urukundo. Urukundo nicyo kintu cya mbere kibaho kinaruta ibindi byose bibaho. Bagenzi, barakwereka hakuno batangiye kutubwira yari umunsi umwe, igihe kimwe, uyu musore nakubwiye. ये लो, ओढ़ लो। Bakira. लड़कियों को Umwitero wawe. रखना चाहिए। Ariko ubutaha mu by'ukuri ujye ucungana n'umwitero wawe. देख रही हो, थोड़ा हंसो ना। Genda aho kapfa we. कि अब जाओ यहाँ से। Ngani mukomeze mwigendere igikobwa. प्यार का क्या मतलब है? None urukundo uraruvuga iki? तो Ah, urukundo. मुझे नहीं पता। Ah, nta kintu naruvugaho. मुझे पता है। Nyumvamo iki? क्या होता है? Iki se? वो Urabona mbese urebye दोनों को शादी करनी। Ugereranyije ntabwo uzansiga. Oya mwe, ngo ntabwo yigeze yiga, ariko abantu baba mu mashyamba nyine bazi ko nyine amatungo abaho, ariko nyine ntabwo bazi ngo kwiga ishuri. Yewe ngewe ni nko kunyika mwoyo kako. फिर मुझे Numva माता पिता को भुलाकर हमेशा तुम्हारे साथ ही जीना पड़ेगा। Hari njya nicara mu by'ukuri nkimva muri ngewe ko hari ikintu umunsi umwe nshobora kuzadutandukanya. और None और nyuma kandi तुम हमें माता पिता। Uranezeza nako. Yes we, ayiwe data we. ये ठीक है। Ah, nibyo kabisa. वैसे अच्छा ही है। Ni mwiza, unamunezeza mva. पहले हम शादी करेंगे। Reka nkubwire, ahubwo nanjye nuko data we, Yesu we. Sasa mu giturage iyo wajyaga gutereta umukobwa, wamushyira igitika, ubwo igitika ni umuneke, wowe ukaba umwemeye. Ugeze igisore cyaje ahangaha, wa mukobwa mbega urabyina ntibajyeyo, urabyina ntibajyeyo, wacyana we ikibibi bizusi ikibibi nta kintu ubonye. Urakurikira umukino amasiri mu cyahenge hariya filime nakuye nakuzaniye. Yewe ikibibi bizusi mu kibi rero tekinike duhurire hahandi hahandi gake dutembera hahandi kwaje tuze guhura. Ariko mwana wawe urimo kubyina nkagira ngo uri muri sinye zindi kumamo kumuhereza randevu, bamuhaye randevu, ni randevu aho bagomba kugeza baza kuba bahurira. Bagenzi baje guhurira hano ku mazi. Abantu bakuru mutazi no gutanga keya, reka mbigishe ukuntu batanga keya. Umukobwa nagusaba ngo musohokane mujye kurya ubuzima, ntibizakugore. Hano mu Biryogo barabyoroheje, gura ibasi ya 2 umushyiremo amazi yicaremo ry'ubuzima. चल गया। Aya basi. मेरे घर के अंदर आकर, वो भी मेरे सामने आकर मुझसे इस तरह Iterambere, amakuru yaje kugera hakuno. Ni gute twafata aborozi रही थी कि bakageza kuba baza kwisimbukuruza bakishyira ahantu बड़ा मत कर। hadakwiriye? We, ntabwo ndi umworozi we. अगर तीर Tunganwa n'ururimi rwawe. ने ये बात अपने Uraramuka wongeye kunsebya bene ako kageni. Mugabo wa wirakara, wirakara. तू इसका बाप है, इसलिए मैं छोड़ रहा हूँ। Njyewe n'umukobwa turakundana. ये मेरी है। Kandi kizadutandukanya. अमानत है ये। Nibyo twiyemeje kugeza iteka ryose. ही इसके पैरों में पायल हाथ Kugeza igihe Imana izaduha umugisha, njye n'umwana w'umukobwa tukibanira. जाऊंगा। Mu gihe nkihumeka, बेटी के पति के पैर ntawe uteze kuzajya hagati y'umubano wacu ngo awuhagarike. Hey! Kandi bambwiye ngo ni umworozi, nta kuntu umworozi ndetse yagerageza kuba yashyingiranwa Pare. n'umwana w'ingagari Ah. n'umwana mukire kandi uba mu mashyamba. हाथी बना दूंगा। Icyiza cy'umuntu utigeze yiga. Hey! Bagiye kumurasa. Wewe manura imbunda. प्यार करती हूँ पिताजी। Muzehe, n'ukuri turakundana. ये इस घर की बेटी है। Ndabyumva rwose mwana wanjye ko ubivuze. हमेशा प्रसन्न रहे। Reka tuze tubitekerezo nk'ababyeyi. हमेशा खुश रहे। Tuzarebe ukuntu bigenda. मेरे घर में हंसते हुए आनी चाहिए। Sasa iki ni ikirara, ni ikibaho cyo ku mihanda. Ntabwo nyine, ntabwo waza ukibwira ngo ntabwo umukobwa yatangiye kuwuzinga mva muzehe. के शरीर पर जरा Wakwemera utakwemera nyine gatoya kawe. मार का निशान मुझे दिखाई दिया। Twebwe reka twaremeranyijwe. के गले में रहने वाला ये जो मंगलसूत्र है ना, वो दीवार Ahubwo dutegereje ko muzaduha akamangara sutra nyine tugakorana mariage. Yesu we, mbega umuco, mbega umuco, Yesu we. Ah! Muzehe mfashe ari agasuzuguro, mbega umuco. Gusa nk'umusaza nyine uba uzi ko umukobwa we yakundanye n'umwana w'umushumba, abana baramuretse ngo asohoke mu rugo. Hasi umusaza yicaye ngo ari kubitekerezaho cyane, kitagira umuco cyane kimeze kuriya, bategereje na mangara sutura nyine. अभी तो ये उसके पास जाएगी। Hakere ko utari nyinshi ku magambo umusore yavuze. दोनों सीधा शमशान जाएंगे। Ubundi bajya bavuga ngo iteka iyo ushaka gufata intare ujya he? Ujya mu ishyamba ntiwiyihigira. If you want take a tiger, you go in forest, then utega ushibuka. Iyo utagushibukanye arya mu ishibura yonyine. Bagenzi umukobwa bamwohereje ngo najye kureba umusore, barangije bamwoherereza abandi bantu. Umusore we yakunze umukobwa, arashaka yuko bagenzi bashyingiranwa, arashaka ko bashyingiranwa. Gusa ni umusobanuzi nzi gushyingiranwa babyita gushyinguranwa, arashaka ko bashyinguranwa mama. Ah. Bagenzi umukobwa hakuno mwashaka ko bashyingiranwa. Aha uwo simuzi ushaka ko bashyinguranwa, simuzi. Katurori turacyakomeza. Robert Thebeya, Tiger Love. Ako kebura umwase. Oya, urabonye, ubonye ingiga y'igiti. Uretse undebera ingiga y'igiti, my friends, iriya bari gukubita ukarwara ya malariya itagipfa gukira. Oho bagenzi, umusore we arashaka kugira ngo we n'umukobwa bibanire. Uretse uzi ndebera ingiga y'igiti hano ni umwase, iyo bari gukubise urwara malariya ewana ntabwo igipfa gukira. Dore umva igiti. Ha! Mugabo abanje kumara nk'amasegonda utarimo kumenya urimo kujya mbere. Ahaki ni imbogo, fata warakora ku mwana wa bosi koko, oncle wanjye nkawe kweri. Ceceka nawe. Dore igiti umukobwa mu mutwe, yasebeje mwenyimari, yasebeje se. अगर मेरा बच्चा पैदा हो गया होता। Ubwo waduteshaga washyiraga icyubahiro cyacu hasi. इसीलिए Watumye dutikuza uwarwana we, ntabwo twakurekuye पिता kubw'urukundo. मैं आंसू दे Aho kugira ngo umuntu agire umwana nkawe uteza se igisebo bene kikano kageni, ahubwo yapfa. Bamukubise bagenzi igiti, umusore arimo kureba. Yari umunsi wo kugira ngo bagenzi uyu musore ashyingiranwe n'uyu mwana w'umukobwa. Wow! Katsorore koko abagenzi baranamwongera kandi sinzi. Aya basi nawe umbwire, ibi nibyo bari musaza ari kubwira umwana w'umukobwa muzayishyira mbere. Kumbe uyu musore impamvu twabonaga ari ahantu yagendaga ajya hameze nk'aho ari igituro, ndagira ngo ukurikire urasobanukirwa. Umusore ameze nabi, ari n'umukobwa ameze nabi, ahantu harenze sinzi. Bagenzi umukobwa ameze nabi cyane. Katurori abantu batagize n'impuhwe no ku mwana wabo. Bagenzi katurori ajya asatira porampora, yasatiriye gake gake, gusa umukobwa ari kuvurura, imbaraga zo ntazo. Ni hahandi usanga umuntu yarabaye umugome, yabyara n'umwana akamwita Sentambara, yabyara uwa kabiri akamwita Amacumu, yabyara uwa gatatu akamwita Higiro Senyondo Jean Damascene. Gusa umugabo agize atya afata ku maraso ye ashyira mu gahanga k'umwana w'umukobwa. Nibura nubwo bakwita ubusizori, bazita bita ubusizori, ariko nibura bitwa ko ari umugore n'umugabo. मुझे पाल पोस कर बड़ा किया है। Najyaga nkubwira ko witeka nta kintu kizadutandukanya, ariko sinzi, ndagukunda, ndagukunda. Nk'umusore nk'uyu nguyu rero utarigeze yiga, azi ijambo rimwe gusa ryitwa ndagukunda, kandi aribwiwe na sheri we, ugize umwaku yarokoka, ugize umwaku yarokoka, ntabwo arasobanukirwa ibibaye. Bagenzi umukobwa yitabye ubusizori. Nubwo wamupangira shikarete, nta kintu yamumarira. Nubwo wamupangira shikarete cyangwa se igikombe cya nido, ntabwo cyamugarura. Reka turore bagenzi. Umukobwa yaguye hasi, umusore none arabyumva. Oya bana, kanguka bana, kanguka, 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 kanguka. Oya, kandi nibyo umukobwa arimo kubwirwa. Uriya musore impamvu waracecetse, impamvu atajya akunda kujya mu bintu byinshi, yabuze umukobwa yakundaga, ndetse amubura ku munsi bari bagiye kuba bashyingiranwa bombi babiri, baramwishe. Niyo mpamvu uwo muhungu ahora acecetse. क्या रंग दिखाती है। Ayo niyo mateka ye, ndetse niyo mateka y'urukundo. होश हो गया Izi saha urukundo rwe rwose कि मास्ती हमेशा ruba muri aya mashyamba yamutunze, rukaba kuri ziriya ngwe zamubaye hafi, वो ठीक rukaba ndetse no kuri ariya mafarashi na ziriya nzovu n'ibindi. बेटी मास्ती को लगता है कि भगवान Mwana wanjye, urukundo rwe ruri ku nyamaswa gusa. किसी के भरोसे तो।